Ariko we iyo yagiye yatinzeyo ari mubi. Ni ukuri siko yatinze pe, ubu se ari kubona tutararya. Ndebera ariko ubu ngubu ubu wasanga ari mu nzawa. Aha nakundi nubwo turarya igiharazira, ariko si yo hene yo yabuze abakiriya ra, ko nzi ko mu isoko abakiriya b'ihene bataburara. Ubu yayajyanye muri kabari nakundi. Mwana wa si uriya we yanyitaba nawe ko ameze nka se. Roza kibasumba cyanjye. Uraho Roza kibasumba cyanjye. Uraho. Wavuze ko ndi icyo ntazi ko reka kuvuga ko ndi ikibasumba. Ikibasumba ni bagutesi nabagatesi, naho ngewe ndi icyo ntazi ndabizi. Usige wagende waruri, ariko ndabona waje wasinze da. Waruri muri za cyerekeza barega ndakuzi nagushatse rw'umwami muranyumva. Ampaye nka rukaburacu mugize ngo iki wa mugore. Reba bari abagore ubundi reka turebe. Aho nahereye mvuga nakeka hari ahandi waruri. Ese baye iki kandi mugore mwiza? Sinde bari uri kuvugana na barine, ariko se ubundi barabose mupangikira ndabizi usigaye inyuma wowe. Ndabizi. Uvuze ngo usigaye inyuma narakumenye. Ariko se ubundi reka nkubaze wa mugabo. Aka kandi utangiye kunca inyuma tubyaranye inshuro imwe yonyine. Imyaka ibiri tumaranye. Ariko abagabo koko baragwira. Nikoro ni wowe uvuga gutya. Ndagushatse bizi bari kukumbuza. Ndangije nanga kumva wowe ndakuzi. Ndakuzi. Kumbe nuko bimeze. Ngo wagiye kugurisha ihenera ubu se aya masaha ni ryari? Umuntu wagiye mu mugore mwiza tuza nkubwire. Nagezeyo rwose ihene yari yabuze abakiriya, ubu ngubu nibwo ntashye. Yari yabuze abakiriya. Wavuze ko wari uri muri za ndaya zawe ko kandi wa mugore wereka nkubwire nukomeza kushinza indaya. Ibyawe ndabazi. Ariko reka nkubwire nukomeza kushinza indaya. Koko urabinkoze n'uburyo nagushatse nkuko ubundi amafaranga wagiye kugurisha ihene ari hehe? Ari hehe aho? Ariko si ikibazo ni icy'amafaranga. Yanyereke turebe. Ngo amafaranga. Nuko nzi ko wayanywereye uri kureba gutyo utasinze. Reka nkubwire wa mugore we. Nushaka ureke kubibwira ibyawe ndabizi na barine ibyawe ndabizi. Ukagira ngo ntabwo nababonye muri telefone. Urugero ruri hafi nk'ejo ejo ntabwo nababonanye muhagararanye hariya hepfo ntabwo nababonanye. Warangiza ukaza uri kumwe nk'ikibazo wagiye kubibabwira ko aribo bagore bawe. Ndajya mpagararana n'umuntu nitwa indaya mwabantu mw'urushako ruragwira. Ndabizi n'ubundi byawe ndabizi ukiri n'umusore niko wari umeze. Niko wari umeze ndabizi. Kuko Musiga. Niko Pasika ngo bimeze bite? Uyu mugore rwose arananiye. Nabyumvishe Pasika. Ceceka geza Pasika nabyumvishe. Numvishe avuga ko umuca inyuma pe. Niko reka mbakize sibyo? Uyu mugabo uremera akaguca inyuma. Anca inyuma n'ubu ngubu bahoze bambwira ko arambeshyera ndagapfusha rukara. Mureke mbakize. Pe mureke mbakize. Hagarara ahangaha. Si uhagaze aha. Pasika ni ukuri ngiye kugufasha umfashe ndakwinjidire buriya kamubwire iryo ryahanye inyoni bitangana. Namwe rero mureke mbakize. Zenguruka uno mugore wowe ureba imbere gusa umuce inyuma maze tureka kubona. Muzenguruke udakinnye. Niko uri mu biki none sero uyu mugabo kaguciye inyuma uramubonye? Ntabwo mubonye. Ntabwo yehe uyu mugabo rero ntabwo aguca inyuma. Niyo mpamvu mbabwira ngo buriya bintu byose biterwa n'igiti ubajemo, biterwa n'igiti ubajemo. Mwitonde rero ibintu byo kumva amabwire mugendera ku bintu mutazi. Uyu mugabo ararengana Pasika arajya agura n'akawa. Reka nkubwire wa mwana kutarengana wareba muri phone ukareba abantu bose. Ariko se abo ngabo nge nanjye harabona nico bagapfizi, harabona nico bagapfizi Madalina na bamukarutabana. Ariko ntabwo urasigarana n'umwana wawe nigendere naragushatse mbere. Nibyo nababwiraga rero mujye mureka kumva amabwire mugendere ku bintu muzi numwifatira pe aho tuzemera kwaguciye inyuma. Ariko uyu mugabo ararengana. Namwe bakobwa namwe bahungu. Mwubaka mwubaka u Rwanda, mugende gakeya mugende nk'abaretswe, umuco w'iwacu wari umunyarwanda. Yemwe bakobwa namwe bahungu, mushake kurwubaka mwubaka u Rwanda, mugende gake mugende nk'abaretswe, umuco w'iwacu wari umunyarwanda.